madame louise mushikiwabo perezida w'umuryango w'ibihugu bikoresha urumuri rw'igifaransa mu isi of yakomeje kuri efudereri umutwe witwaje intwaro urwanya leta y'u rwanda ukorera mu burasirazuba bwa kongo yavuze ko iyi efudereri idafite imbaraga mu rwego rwa gisirikare ku buryo ikibazo cyayo cyakabaye gikemurwa mu gihe gito gishoboka murabizi ko buriya fda ntabwo ari ikibazo ntabwo ari ikibazo gikomeye ku rwego rwa gisirikare ni ikibazo cyoroshye cyane ku rwego rwa gisirikare fda kandi ntimukibeshye ntabwo ari ikibazo giterwa na kongo repubulika iharanira demokarasi ya kongo yonyine ni ikibazo kiri mu bihugu byinshi ariko kandi yongeye gushimangira ko fda ifite abagifasha bari mu bihugu bitandukanye mu isi ataraba abarizwa ku butaka bwa repubulika ya demokarasi ya kongo gusa ariko nanone yongeye kuvuga ko umuntu wese uzatera intambwe agafasha evudereri azahinduka umwanzi ukomeye cyane ndetse navuga ko abafite uruhare rukomeye kuri evudereri nta n'ubwo bari hano muri aka karere ni abantu bifuza kuyikoresha mu buryo bwa politiki na ho kuba umuntu ikibazo yakirangiza abari muri fdr bagataha mu rwanda nkuko abandi benshi bari barimo batashye ntabwo mu buryo bwa operasiyo ya gisirikare ntabwo ari ikibazo gikomeye hari abayobozi bayo bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye hari abagerageza kuyishyigikira ariko gushyigikira fdr ni ikosa rikomeye n'umva abenshi bayishyigikiye bamaze kubibona iyi fdr muri repubulika ya demokarasi ya kongo ngwira ganje cyane mu gisirikare cya kongo faredese ngo dore ko bafatanya mu ntambara bahanganye na mvn kuva mu mpera za bibiri na makumyabiri na rimwe iyi fdr kugenda ku mirongo y'imbere ku rugamba ngo ni inkingi ya mwamba cyane muri iyo ntambara dore ko igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kongo faredese ngo kubera ko gihembwa make ngo ntabwo cyitanga bikwiye nk'uko fdr yitanga kimwe n'abawazarenda mu gihe madame rwise mushiki wabo avuga ko fdereri yoroshye cyane idakomeye ku rwego rwa gisirikare iyi fderer bicaye ku muvugizi wayo bwana ngoma yemeje ko ikomeje imyiteguro yo gutera u rwanda umutwe wa fdereri ugizwe n'abiganjemo abasize bakoze jenoside akora abatutsi mu rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wemeje ko ukomeje imyiteguro ikomeye mu rwego rwo kugaba ibitero ku rwanda uyu mutwe wemeje amakuru binyuze mu muvugizi wawo kiri ngoma mu kiganiro yagiranye na vowa iyi fdr itangaje ibi nyuma yo kugaragaza ko yiteguye kujya mu biganiro na leta y'u rwanda ariko kandi nyuma yo gusaba ibiganiro bamwe mu bayobozi b'u rwanda bagaragaje ko ibiganiro bya fdr na leta y'u rwanda bidashoboka urugero nka olivier nduhungirehe yabakuriye inzira ku murima ababwira ko leta y'u rwanda idashobora kuganira n'abakoze icyaha gikomeye nka jenoside ko nta gikwiye gukorwa usibye kubarwanya bakarandurwa bakava mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ni byinshi cyane byatangajwe kuri izi ngingo tugiye kuganiraho mwese aho muri mu bice bitandukanye by'isi turabasuhuje tubaha n'ikaze muri iki kiganiro ari nako tubibutsa gukora sabusikurayibe hepfo gato y'iyo videwo murimo kureba ubundi tujye tubana namwe mu biganiro bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi madame louise mushiki wabo asa nk'utebya ati ikibazo cya fdr cyabaye nka ya mabati ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru aho bamubajije ku muti watuma ikibazo cya fdr kirangira yavuze ko fdr ari umutwe udakanganye mu buryo bwa gisirikare ku buryo ikibazo cyayo kitakabaye kimara igihe kirekire mu kugikemura kwibiba byose kuba uyu mutwe utararandurwa ari amacenga ya politiki ikibazo cya fdl cyabaye nk'aya mabati ntawe uzigera amenya aho kizarangirira ariko murabizi ko buriya fdr ntabwo ari ikibazo ntabwo ari ikibazo gikomeye ku rwego rwa gisirikare ni ikibazo cyoroshye cyane ku rwego rwa gisirikare fdr kandi ntimukibeshye ntabwo ari ikibazo giterwa na kongo repubulika iharanira demokarasi ya kongo yonyine ni ikibazo kiri mu bihugu byinshi ndetse navuga ko abafite uruhare rukomeye kuri ebyiri nta nubwo bari hano muri aka karere ni abantu bifuza kuyikoresha mu buryo bwa politiki naho kuba umuntu ikibazo yakirangiza abari muri ebyiri bagataha mu rwanda nk'uko abandi benshi bari barimo batashye ntabwo mu buryo bwa operasiyo ya gisirikare ntabwo ari ikibazo gikomeye hari hari abayobozi bayo bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye hari abagerageza kuyishyigikira ariko kuri gushyigikira emutiyeni niko se ari komeye benshi bayishyigikiye bamaze kubibona ntabwo rero twebwe twabona ko kita ikintu cyiza ni ikintu cyiza cyane kuba ubuyobozi bwa congo bwifuza yuko iki kibazo tugikorana icyo twebwe twemera nk'u rwanda ni uko abo bandi bose n'izo nyungu nyinshi zitandukanye ari ibihugu ari abantu ari mu by'ukuri bavuye mu nzira rwanda na congo turi babiri gusa ibyo bihugu kuko ari bibiri kira ntabwo ari ikibazo cyamara igihe ni ikibazo twarangiza mu buryo bworoshye tuzabibara tubibonye ariko twishimiye cyane ko ubuyobozi bwa congo bwifuje yuko iki kibazo twagikoranaho kandi ibyo bavuga twumvaga ari byo efitel buribamo amacenga menshi cyane ntabwo ntabwo efitel ari ingabo zari zikwiye kuba zituma abantu bakora inama ziva muri afurika zijya mu burayi zijya muri amerika aya ni amacenga ya politiki za jenoside ziri kubigira mbese ubona zarananiwe kuva mu nzira ariko icyo navuga ni uko twishimiye cyane intambwe leta yari iri guharanira demokarasi ya kongo yakoze kugira ngo tuganire dore ko twahagiza iki kibazo ni byiza cyane nanone kandi ku rundi ruhande uyu mutwe wa efudureri wemeje ko ukomeje imyiteguro ikomeye mu rwego rwo kugaba ibitero ku rwanda iyi fdr iyobowe na generale Major byiringiro Victor iri muri repubulika ya demokarasi ya kongo kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ubwo fpr inkotanyi yari imaze gufata ubutegetsi benshi bahise bahungira mu mashyamba yo mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ariko nyuma yaho ingabo z'u rwanda zabagabyeho ibitero karundura bamwe bacyurwa mu rwanda abandi bazimirira mu mashyamba gihe abandi bahitanwe n'amasasu uyu mutwe wa efdereri uracyakukuza mu mashyamba ya repubulika demokarasi ya kongo aho ufashwa n'igisirikare cya repubulika demokarasi ya kongo faridece n'abandi bashoramari bo mu bihugu bitandukanye bashaka kwinjira mu rwanda hari uko ubutegetsi bw'u rwanda bumaze guhinduka efdereri ngo ishorwamo imari mu buryo budasanzwe uyu mutwe wa efdereri wemeje amakuru y'uko bashaka gutera u rwanda binyuze ku muvugizi wawo bwana kile ngoma mu kiganiro aherutse kugirana na vuba bwanakire ngoma akaba umuvugizi wa efudereri yagize ati kwitegura byo turimo turitegura nk'uko twakomeje kwitegura no mu bihe bitandukanye gusa ahubwo icyo tudashobora kwemera na gato ni ibyavuzwe mu buryo bwo gushaka kuduharabika birimo kutubeshyira ko dusahura imitungo y'abaturage dutwikira abantu n'ibindi byaha na ho kwitegura byo rwose dukomeje kwitegura nk'uko bisanzwe nta gitangaje rero kirimo turitegura gutera tugahindura ubutegetsi buriho mu rwanda fdr yemeje ko ikomeje imyiteguro yo kugaba ibitero mu rwanda nyuma y'iminsi mike igisirikare cy'u rwanda rdf cyemeje ko uyu mutwe ukora mu mashyamba y'uburasirazuba bwa repubulika demokarasi ya kongo umaze igihe mu myiteguro yo kugaba ibitero mu karere ka rubavu mu burengerazuba bw'u rwanda ni amakuru yemejwe n'umuyobozi w'ingabo z'u rwanda RDF mu turere twa rubavu nyabihu na rutsiro riotona coronel Colonel Ryarasa William ubwo mu cyumweru gishize yari mu nama mpuzabikorwa yahuje abayobozi b'inzego zitandukanye mu karere ka rubavu ndetse n'abahagarariye ibyiciro by'abaturage yavuze ko fderr iteganya guhungabanya umutekano w'igihugu nyuma yo kwegera imipaka y'u rwanda ryotona coloneli ryarasa william yavuze ko muri gahunda fdrr irimo harimo gutera za grenade mu mujyi wa gisenyi leta y'u rwanda imaze igihe itangaza ko fderr ifite gahunda yo guhungabanya umutekano w'igihugu ibifashijwemo n'ingabo za repubulika demokarasi ya kongo FARDC impande zombi zimaze igihe zifatanya mu mirwano FARDC imaze igihe irwanamo na mvincua ndetse mu mwaka wa 2022 na makumyabiri na kabiri barashe ku butaka bw'u rwanda ibisasu byo mu bwoko bwa rukete byahitanye ubuzima bw'abaturage guverinoma cyakora ivuga ko ingabo z'u rwanda zimaze igihe ziryamiye amajanja mu rwego rwo kwirinda ko hari icyaturuka hakurya y'umupaka kigahungabanya umutekano w'igihugu iyi efdereri ikorana bya hafi n'ubutegetsi bwa perezida felix Tshisekedi bakunze kwigamba ko azashoboza intambara ku rwanda imvugo niyo ngiro icyavuzwe ni ihame ko gikorwa kuba hari abafunguwe ku mbabazi abandi nabo bakaba bari kwidagendya cyane cyane abo barwanira demokarasi iminsi yabo irabaze ukuboko k'ubutabera gutegereje madamu victoire ingabire umuhoza ntabwo bikiri ibanga kuri we kuko yarabyeruriwe ngo mu rwego rwo gukumira ibyago bitaraba abanyamategeko ba madamu victoire ingabire umuhoza batangiye igisa nko kumutabariza cyangwa se kumushinganisha kugira ngo hatazagira ikimubaho mu tangazo rikomeye cyane risobekeranyijemo amagambo yagiye avugwa na perezida paul kagame kuri madamu victoire ingabire umuhoza mu bihe bitandukanye abanyamategeko bashinganishije madamu victoire ingabire umuhoza reka turebere hamwe byinshi bikuye muri iri tangazo nk'uko BBC yabishyize ahagaragara iyi BBC. yanasubiyemo amwe mu magambo perezida paul kagame yavuze mu jambo yagejeje ku huriro ngarukamwaka rya cumi rya unity Club ni ijambo rikomeye cyane abanyamategeko b'umunyapolitiki Victoire ingabire umuhoza utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u rwanda bavuga ko bahangayikishijwe cyane bikomeye n'amagambo perezida paul kagame yavugiye mu ruhame mu mpera y'icyumweru gishize bavuga ko akuri andi magambo yavuzweho mbere ateje inkeke zitaziguye ku mutekano we ku wa gatandatu washize perezida paul kagame yagejeje ijambo ku huriro ngarukamwaka rya cumi na karindwi rya yuniti Club, umuryango uhuriwemo n'abategetsi muri leta n'abahoze ari abategetsi muri leta n'abagabo cyangwa abagore babo uyoborwa n'umugore we jeannette kagame muri iryo jambo ryanyuze kuri radiyo na televiziyo by'igihugu muri ako kanya Kagame yagize ati hari abo bandi mureba bari aho bidegembya nabo twababariye twavanye aho bari bafunzwe murabazi ndetse bogezwa n'abantu bo hanze bakavuga ko ari ibitangaza ko barwanira demokarasi ko barwara ibyo ntazi barwanira buriya nabo ariko turaza akora ikimenyetso cy'intoki cyo gufunga uzi ya masaha bamanika ku nkuta iyo ashize mu ruviri bagira batya akaraga ikiganza gifunze bakarwongeramo kugira ngo yongere ikore turaza kurwongeramo perezida paul kagame yavuze ko iyi ari inama ajya kandi ko iyo umuntu afite mu mutwe hazima yumva yongeye hati ariko ku kibazo cy'ubuzima bw'igihugu cyacu n'abanyarwanda n'aho tuvuye n'aho tugeze n'aho dushaka kujya ibyo bifite aho bigarukira kugerageza kubihungabanya bifite aho bikwiye kugarukira ariko kandi niba hari n'uwashaka kwiga yakabaye yiga nabwo arebe mu mateka yo mu myaka ishize mikeya byinshi nk'igihugu dusezerana dusezeranya birakorwa birakorwa nta mususu abavuga bakavuga abagororwa bakagororwa nubwo muri iryo jambo ntaho paul kagame yavuze mu izina victoire ingabire umukuru w'ishyaka dalifa umurinzi ritaremerwa n'ubutegetsi abanyamategeko be batanu b'abanyamahanga basanga ari we yakomozagaho ntakaboza abo banyamategeko bavuze ko ayo magambo akurikiye andi magambo asebanya ndetse yari mu buryo butarimo ubushishozi bavuga ko kagame yavuze mu kwezi kwa karindwi muri uyu mwaka wa na makumyabiri na kane avuga ko ibya ingabire bitazarangira neza kandi ko leta izamushakira igisubizo gikwiye ndetse akavuga mu cyongereza ko ingabire ari akagore kavuka ku mujenosideri hari ku itariki ya cyenda nyakanga ku murindi mu majyaruguru y'igihugu ubwo kagame yaganiraga na bamwe mu bakurigirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga iminsi mike mbere y'uko haba amatora ya perezida mu utangazo basohoye ku wa kabiri abo banyamategeko batanu ba ingabire bavuze ko amagambo nk'ayo agomba kureberwa mu mujyo umwe na raporo nyinshi zicukumbuye zivuga kuri bamwe mubo mu shyaka rya ingabire vigitwari n'abo bakoranye bibasiwe mu buryo budakurikije amategeko batawe muri yombi nta mpamvu bakorewe iyicarubozo ababuriwe irengero cyangwa bishwe nacyo leta y'u rwanda yari yavuga ku mugaragaro kuri ritangazo ryaba banyamategeko wa ba madamu vigitwari ngabire umuhoza ariko leta y'u rwanda agiye inshuro nyinshi raporo zitandukanye z'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu zivuga kuri ibyo birego ivuga ko nta shingiro bifite kandi ko bigamije guhindanya isura y'u rwanda abo banyamategeko ba madamu victwari ingabire umuhoza bavuga umu ko ayo magambo ya perezida kagame ashishikariza ndetse agatuma abanyarwanda bakomeye bashirika ubwoba bwo gushyira inkeke z'urugomo kuri madamu vigitwari ingabire umuhoza aba banyamategeko bagize bati umukiriya wacu ahangayikishijwe cyane n'umutekano we kubera ibyo by'umwihariko kuko amategeko amubuza kuva mu rwanda ndetse akaba agomba kuba mu rugo mu rwanda aho aherereye n'ingendo ze birazwi kandi birakurikiranwa cyane aba banyamategeko bavuga ko ubusabe bwa ingabire victoire bwose bwo kuva mu rwanda akajya gusura umuryango we i burayi akamarana igihe n'umugabo we urwaye bwirengagijwe abo banyamategeko bibutsa leta y'u rwanda ko ingabire naramuka agiriwe nabi izabiryozwa bakanasaba kagame kwamagana ku mugaragaro amagerageza ay yose yo gushyira ubuzima bwa ingabire ku nkeke akizeza umutekano we no kwemera ubusabe bwe bwo kuva mu rwanda akajya gusura umuryango we umaze imyaka cumi n'ine yaratandukanyijwe nawo nk'ibyo ibijyanye n'iritangazo ry'abanyamategeko batanu ba madamu vigtwari ingabire umuhoza basaba perezida Paul kagame ibintu bitandukanye turabashimiye cyane mwese mwafashe umwanya wanyu mugakurikira iki kiganiro reka tubararikira ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere mukomeze mugobwe neza turabakunda cyane